Jonathan akomeje kwiyegereza Darilene amuha impano, ariko impano ze Darilene ntabwo yigeze azakira. Mbahaye ikaze kuri channel yacu Impanga Films. Niba uri mushya kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo dukomeze tubane no mu bindi biganiro. Iyi rero ni channel yacu ya kabiri tunyuzaho ubusesenguzi tukarebera hamwe uko episode twasoje yagenze. Duherukana rero muri episode ya 70 aho uwitwa Jonathan yahaye impano Darilene amushimira ko yamufashije akamujyana mu bitaro, akamujyana kwa muganga. Yari arwaye malaria, murabyibuka cyane rwose ko Jonathan yigeze kurwara malaria, agahamagara Darilene akaza akamujyana kwa muganga. Nibwo rero yari abonye umwanya wo kumushimira, ariko ishimwe rye ntabwo Darilene yigeze aryemera. Ese Jonathan mubona ukuntu aba areba Darilene, ukuntu aba yishimiye Darilene, biramubona ari ubucuti gusa? Mutubwire muri komenti. Ese mubona hazaza he na Jonathan hazagenda gute? Ese ntiyakwibanira na Jonathan ko abagabo bose yasa nkaho yakundaga basa nkaho bamusize? Mutubwire muri komenti uko namwe mubitekereza. Ku rundi ruhande umugabo we Rugero araremerewe cyane. Ubu tuvugana arimo arashaka umuntu wafashe amashusho akayashyira hanze. Ayo mashusho ariyo yamusebeje, ariyo yamutandukanyije n'umugore we, akaba ariyo nyine yangirije buri kimwe cyose. Ari kubwira Dr. aramubwira ati nyakubahwa Dr. ndaremerewe cyane, ibintu birangoye kugeza naho ntakivugana n'umuryango wanjye, ntakivugana na Darilene, dusa nkaho urugo rwacu rwasenyutse rwose. Dr. ngira inama y'icyo nakora. Ariko Dr. aramubwira ati we tuza, ugende ufate ibintu byose bishyire ku murongo, wongere uganire na Darilene. Ese Darilene yazamubabarira nubwo babyaranye? Ariko ku rundi ruhande Darilene nawe mu rugo ntago yorohewe, kubera ko abana be barimo baramusaba ko yabahamagarira papa wabo, rwose bakavugana. Ariko se Darilene afite imbaraga zo guhamagara Rugero, n'uburyo yakiriye ibintu Rugero yakoze akabiha agaciro kanini cyane, akagenda akabishyira mu mutima, akabyegereza umutima cyane, bikamubabaza ku buryo agera naho nta n'impuhwe akimufitiye, akumva nyine nta n'ikintu bakongera kuvugana. Ariko abarogane baravuga bati mama rwose dukeneye kuvugana na papa. Darilene akababeshya akababwira ati papa wanyu ari kwa muganga ntago araza. Ese azabeshya bano bana kugeza ryari ko nabo batamworoheye, bakeneye papa wabo, baramukumbuye cyane. Ese ibintu ababyeyi bakora mubona bitagira ingaruka mbi ku bana? Nk'urugero nka barogane, ibyabaye ku babyeyi babo ntago babizi, ariko nabo birimo birabagiraho ingaruka. Mutubwire isomo mwakuye muri ibi bintu, mutubwire uko namwe mwabitekereje. Ese mubona urugo rwa Darilene na Rugero rugihari cyangwa rwarasenyutse? Mutubwire uko namwe mubitekereza. Saho ngaho gusa rero wa mukecuru Mukamusoni nawe akomeje kuzerera ku gasozi kubera ko yabuze buri kimwe cyose. Ariko muri episode twasoje twabonye Darilene asa nkaho atekereze ku bintu yamubwiye, aho yamubwiye ati umwana wanjye Rugero nta kinyikoza. Yarambwiye ati sinzongera kuba mama we rwose, kandi urabizi n'undi mwana wanjye mutoya yagurishije buri kintu cyose ajya Dubai, ibintu byose arabigurisha, n'amafaranga yose ajya Dubai. Ese Darilene yaba agiye kugirira impuhwe uriya mukecuru akamugarura mu rugo? Ese yamugarura akamukorera nka bya bindi yamukoreraga? Mwe mubitekerezaho iki? Mutubwire muri comment uko mubitekereza, kubera ko uriya mukecuru rwose ntiyigeze akunda Darilene. Ese azamukunda uyu munsi cyangwa azamukunda kubera ko yamufashije? Mutubwire ukuntu mwe mubitekereza. Ndabasabye rero umushya kuri iyi channel, kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ibitekerezo byawe ukomeze ubiduhe, dukomeze tubibone. Duhurire muri episode ya 71 tureba nayo uko izaba yagenze. Ndabakunda cyane.